irukanye umwuka w'ibyago. Ibyabaye kuri kanaka ntago bizaba mu bana banjye, ibyambayeho nibizakurikira umwana wanjye, ibyabaye kuri sogokuru ntago bizambaho. Tuza abantu bagiye bakira barongera baramanuka, tuza abantu bakize barongera barakena, tuza abantu bize babura akazi, tuza abantu babitse diplome zabo zabaye nk'ibyangombwa by'ubutaka. Ariko ibi byago wowe ntago bizigera bigushikira. Imana niguye ibyo wayisabye. Bibiliya yavuze ngo Imana imuha ibyo yayisabye. Ndagusengeye kano kana, ndirukana umwuka w'ibyago, ndirukana umwuka w'igisuzuguriro, ndirukana umwuka w'agahinda. Zamura ibiganza byawe, vuga ngo Mwami Yesu Kristo, ndagusaba umugisha. Igitondo cyiza bene data, nongeye kubasuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Turabakunda cyane, mwege mufate uyu mwanya wo kugira ngo mubashe gufungura iyi video. Ni iby'igiciro kandi ni iby'icyubahiro. Imana nizajya yibuka uyu mwanya wawe ufata wo kumva ijambo ry'Imana, igikongerera imyaka yo kubaho nk'uko yayongereye Ezekiya. Imana iguha umugisha mwinshi cyane. Ugubwe neza mu izina rya Yesu. Turagukunda kandi turagusengera. Aho uri hirya no hino ku isi, uri bukurikira ino video, wumva ururimi rw'Ikinyarwanda, waba uri mu Burundi, tuvuga ururimi rumwe, ndetse n'undi wari we wese waba arakoresheje uko ashoboye kose akumva runo rurimi, Imana iguha umugisha. Iyi video ukiyumva iguhembure. Imana iguha umugisha. Turakubaha kandi turagukunda. Imana iguha umugisha mwinshi cyane. Abakunzi b'umusaraba, mugubwe neza mu izina rya Yesu. Reka no dusome ijambo ry'Imana, ubundi hasigaye dusenge. Turasoma igitabo cya mbere cy'Ingoma, igice cya 4 umurongo n'9. Aravuze ngo Yabesi yarushaga bene se icyubahiro, kandi nyina yamwise Yabesi kuko yavuze ati namubyaranye agahinda. Yabesi atakambira Imana ya Isirayeli ati icyamukama umugisha rwose, ukagura imbago yanjye, ukuboko kwawe kukabana nanjye, ukandinda ibyago n'ibimbabazi. Nuko Imana imuha ibyo yayisabye. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Yesu aguhe umugisha. Yesu akwishimire muri byose. Imirimo y'Imana nikomeze kubana nawe. Aya magambo tugiye kuganira amagambane. Amagambane akomeye, na amagambane yahindura ubuzima bwawe. Zamurira Imana icyubahiro, avuga ngo Mwami Yesu, aya magambane na amagamba agiye guhindura ubuzima bwanjye. Data, mu izina rya Yesu Kristo, tuguhaye ikaze muri iri jambo ryawe. Duhaye imitima ikaze yose igiye kuryakira, kugira ngo umuntu ugiye kumva rino jambo rihindura ubuzima bwe, agira hava, agira hagera. Uwiteka abaho umugisha kandi abishimire mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Iri jambo tugiye kuganiraho, tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo kwagurirwa imbago n'Imana. Reka ngasubiremo, kwagurirwa imbago n'Imana. Imana ishimwe. Yabesi yavuze amagambane. Aya magambo niyo yahinduye ubuzima. Ijambo rya mbere, Bibiliya iravuga ngo Yabesi yarushaga bene se icyubahiro, ngo nyina yamwise Yabesi ngo kuko yavuze ati namubyaranye agahinda. Bene data, ushobora kuvukira mu muryango ukomeye ariko ukavukana agahinda. Ushobora kuvuka mu muryango ufite amafaranga ariko agahinda ntago amafaranga amara agahinda. Yabesi, iyo usomye amateka ya Yabesi imivukire ye nawe yakomokaga hari ahantu hakomeye, ariko ntago byamubujije kuvukira mu gahinda. Nyina agiye kumwita, ashaka izina yamwita, amwita agahinda. Ntago yiswe na se. Kuki atiswe na se? Yiswe na nyina. Ayo nandi mateka mbafite umwanya muto, tuzabivuga muri ya mikasi 12 tuvuga. Tuzabivugaho mu mukasi wo kuwa mbere, Imana nitugirira ubuntu, tuzabisobanura. Tuvuge Yabesi uyu nguyu, impamvu yiswe na nyina atiswe na se. Bene data, arabana benshi bitwa na ba mama babo kuko base batababona. Ibyo byose biri mu bintu by'agahinda kagiye gakubiranyije. Bibiliya ivuze ngo iki rero? Iravuze ngo nyina yamwise Yabesi kuko yavuze ati namubyaranye agahinda. Amaze kumubyara, uyu mugabo Yabesi arangije yajya atambuka bakavuga ngo gahinda, tikarame gahinda. Guhamagara Yabesi ubwabyo ubuvuza agahinda. Noneho Yabesi arareba aravuga ngo ni igiki kintu cyanzanira umunezero.
ni igiki kintu cyagwagura imbago yanjye nkava mu gahinda nkagira umunezero wagutse. Yabesi ashora umushinga witwa gusenga. Arangije avuga amagambo ane. Ijambo rya mbere yaravuze ngo icyamukama umugisha rwose. Impamvu yasabaga umugisha nawe yari afite, n'uzajya usenga mwene data, jya usenga Imana ureba ikidahari uyihendahenda ikizana. Buriya Imana ikunda abantu bayibwiza ukuri, kandi ndagira ngo mbibutse amaso y'ibitekerezo byawe aho kwereka ko uzagera niho Imana izakugeza. Imigani 23:7 aravuga ngo kuko uko umuntu atekereza ku mutima we niko ari. Igitabo cya kabiri cy'Abami ibice byaho ni 13 umurongo wa 13 kugeza 18, 14 kugeza 18, hari amagambo agaragaza Elisha ubwo yaragiye gupfa. Yamagaye umwami aramubwira ngo zana imyambi, aramubwira ngo zana ukuboko ko, arakuzana. Aramubwira ngo kubita hasi, akubita hasi gatatu. Aramubwira ngo ubwo kubise hasi gatatu uzatsinda Abasiriya gatatu, ngo ariko uza gukubita hasi karindwi wari kuzatsinda Abasiriya kugeza igihe uzabarangirije, ngo ariko ubwo kubise hasi gatatu uzatsinda Siriya gatatu konyine. Reka nkubwire, amaso yawe y'ibitekerezo anakwereka ko uzagera niho Imana izakugeza. Ndagira ngo nkwibutse mu makosa Imana itakora, nishobora kukugeza ahantu amaso y'ibitekerezo yawe atari yareba. Iyo ufite iyerekwa ringana nawe, burya na viziyo uba ufite. Nugira viziyo mungana, ubwo iyo si viziyo, ubwo nyine yamaze kugerwaho. Ubundi mu buzima bwawe ugomba kugira viziyo ikuruta. Haleluya. Ku buryo ugomba kuvuga ibintu uzaba byo, ukavuga n'ibyo abana bazaba byo, bajya mu mateka bagasanga iwanyu nta muntu byigeze bibaho, banareba bakavuga ngo mbese bino byaturukaye. Icyo gihe uko ukomeza kubyitoza, ubyatura, ubivuga, haleluya, uzashiduka uri musa n'ibyo uvuga. Amen. Haleluya. Yosefu yari afite viziyo. Haleluya. Arahagarara, yari ari muri Egiputa. Yosefu yari yaragurishijwe, ibyo murabizi. Yosefu yari yaragurishijwe, yari umugurano, bari baramujyanye muri Egiputa. Ariko agiye gupfa ahanurira amagufa ye, aravuga ngo jye nimara gupfa muzikorera amagufa yanjye muyajyane i Kanani, nimuzashyingure muri Egiputa. Hano nahaje kubw'amateka, ariko si iwacu ni Kanani, muzanjyane i Kanani. Jya ugerageza uwanurire ubuzima bwawe ukiriho, uwanurire amateka yawe ukiriho, uwanurire abana bawe ukiriho, uwanurire urugo rwawe ukiriho, uwanurire ubuzima bwawe ukiriho. Ari ijambo nyakunda kubigisha ngo kumanika amashusho y'icyo ushaka kuba cyo ukakivuga utitaye aho uhagaze. Icyo nicyo bita viziyo. Igitabo cyo Kuva 13, 17 kugeza 21, Imana ngo Farawo akire kubwo bwoko bugenda, ngo Imana ntiyakwemera kubacisha mu nzira inyura mu gihugu cy'Abafilisitiya, ngo nubwo ariyo yari inzira y'ubusamo, ngo kuko Imana yibwiraga iti ngo abantu be kuzabona intambara, ngo nibarangiza basubiza amaso inyuma muri Egiputa, ngo yemera kubacisha mu nzira inyura mu bizigu, ngo ibacisha mu nzira yerekeza ku nyanja itukura, ngo ku manywa ngo baberaga inkingi y'igicu, ngo nijoro ikabebera inkingi y'umuriro, ngo bari bikoreye kandi amagufa ya Yosefu, ngo kuko yari yarabarahije ati ngo akababwira ngo Imana nizabura kubagenderera, ngo ariko nanjye muzakura amagufa yanjye no muyajyane muri Kanani. Ndagiye nkwibutse Yosefu amagufa ye barayikoreye, bayakura muri Egiputa yikorewe n'abantu bazima. Abayikoreye bamwe muri bo baguye mu butayu, ariko uko bagenda bayakuranwa bayahereza bakiriho, barayambukana bayageza muri Kanani. Mu bari bahagurutse bose bari bafite isezerano ryo kujya i Kanani. Kabone na Mose wari ubayoboye ntago yigeze abagezayo, nawe yaguye mu nzira no yageze i Kanani. Ariko ndashaka kukubwira iki, igufa rifite iyerekwa, igufa ryahanuriwe rakasepane lole manda, igufa ryahanuriwe rirambuka inyanja itukura, ryambuka Yorodani, rigera muri Kanani. Ndagiye nkwibutse, amen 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 amen, jya ugera ku rwego watura ibintu bikomeye ku buryo n'igihe utazaba ukiriho wowe uzaba uvuga kandi utakiriho. Ubu tuvugana Dawidi yigeze ahanurira ubuzima bwe, avugira muri Zaburi 118 umurongo w'9 n'8 na 18 na 17, arahanura aravuga ngo guhungira ku Iteka kugira umumaro kuruta kwiringira abantu.
9 guhungira ku Uwiteka kugira umumaro kuruta kwiringira abakomeye. Urumva Bibiliya itandukanyije abantu, itandukanyije n'abakomeye. Arambuka agera ku murongo wa 18 aravuga ngo Uwiteka yamannye igihano cyane ngo ariko ntabwo yamaye urupfu. 17 sinzapfa ahubwo nzarama ngo kugira ngo nekerereze abantu imirimo itangaje Uwiteka yakoze. Buriya kugira ngo utindane n'umuntu utagira viziyo, utindane n'umuntu utagira iyerekwa, utindane n'abantu 1000 batagira iyerekwa, uzagendane n'umuntu umwe ufite viziyo. Umuntu umwe ufite viziyo, viziyo iruta amafaranga, viziyo iruta ibindi bintu ibyo ari byo byose. Mu yandi magambo, uyu muntu ufite ibitekerezo bizima bitamwereka ahagaze ahubwo bikamwereka hajya, uyu muntu ni umutunzi. Aho uzahurira nawe uzamufate, ntuzamurwanye, uzamushyigikire, azakugeza ku nzozi zawe. Imana iguhuze n'abantu nk'abo ngabo mu izina rya Yesu. Imana iguhuze n'abantu bisobanukiwe bafite ibitekerezo bikize. Imana iguha abantu bafite imitekerereze ikize. Imana iguha abantu barenze ku rwego rw'ibikomere. Imana iguha abantu amaso yabo atarimo abereka hashize ahubwo arimo abereka aho bajya, barimo bubaka aho bajya, pana gutinda bubaka aho bava. Komera Imana amashyi niba urimo unyumva mu izina rya Yesu. Iki gitondo urimo wakira rino jambo, ndashaka rikubera ijambo ry'umunsi. Imana igiye kukuzanira abantu bafite ibitekerezo bikize. Imana igiye kukuzanira abantu bagiye kugufasha kwinjira muri viziyo. Aya magufa ya Yosefu abayijije muri gakondo, abayijije muri Kanani, ni abagabo bari bakiri imitekerereze y'umuntu wayishuriwe. Ufite ishurirwa rizima ariko wabuze abantu baryakira. Ufite ibitekerezo bizima ariko wabuze abantu babyumva. Ariko ndagusengeye mu izina rya Yesu, uyu munsi wa none Imana iguhuze n'aba bantu bafite ibitekerezo bizima kandi bakira n'inzozi zawe, bakira n'ibitekerezo byawe, bazi gushyira mu bikorwa ibyo wayishuriwe, ukabibaha bakabikomezanya bakabigeza i Kanani. Imana ishimwe kandi nabo bizabagirira umumaro. Lalimonda Sarayi Yabesi rero yasenze avuga ngo Mana mu mugisha kuko nawe ufite. Mu izina rya Yesu, mu gusenga kwawe tangira usaba Imana umugisha. Ijambo rya 2 arongera avuga ngo Uwiteka wagura imbago yanjye. Impamvu yavuga ngo Imana imwagurira imbago, yabonaga ahantu ari atayishimiye. Ndagira ngo kano kanya utangire usenge ubwira Imana ngo Mana ndashaka kunyagurira imbago. Imbago zanjye nizaguke, imbago z'ubucuruzi, imbago z'urubyaro, imbago zo mu bana banjye, imbago zaho nkorera nizaguke mu izina rya Yesu. Tangira usenge, senga ubwira Imana ngo Mana agura imbago yanjye, agura imbago y'urugo rwanjye, agura imbago mu bucuruzi, agura imbago muri business, agura imbago mu kazi. Senga uko usenga ufite intego, Imana irabikora. Imana irabanza iguha umugisha, nirangiza yagura imbago zawe ku buryo umuntu uzajya uhura nawe hanyuma yo kumva rino jambo azajya avuga ngo sha Imana yabaguriye imbago. Ijambo rya 3 Yabesi yasenze yaravuze ngo ukuboko kwawe kuzabane nanjye. Ukuboko, haleluya, ukuboko kwawe kuzabane nanjye. Mwene data, mu byo ukora byose ngusabiye ukuboko kwiza kw'Imana. Mu kazi kawe ngusabiye ukuboko kwiza kw'Imana. Mu rugo rwawe ngusabiye ukuboko. Iyo ukuboko kwiza kw'Imana kukuriho, amen, ukuboko kwiza kw'Imana iyo kukuriho, abakomeye, ibikomangoma, abami, abakwiriye baragutumira. Yosefu yatumiwe na Farawo ngo bitewe n'ukuboko kwiza kw'Imana kwari kuriho. Ngo Egiputa Potifari generali amwegurira iby'urugo rwe byose ngo bitewe n'ukuboko kwiza kw'Imana kwari kuri Yosefu. Iyo ukuboko kukuriho icyo ukoze cyose kikubera cyiza. Niko Zaburi ya mbere yavuga. Haravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza hahirwa umuntu udahagara mu nzira y'abanyabyaha, nakurikiza imigambi y'ababi. Uw'icyo azakora cyose kizamubera cyiza, kizamubera. Yacuruza imboga ukuboko kuzamubaho, yacuruza imodoka ukuboko kuzamubaho, yasenga kuzaba kumuriho. Icyo yakora cyose, ujya gusaba viza ukuboko kuzakugendaho, usaba ubwenegihugu bwawe uri ukuboko kuzaba kukuriho. Ngusabiye ukuboko kwiza kw'Imana kino gitondo cy'uyu munsi. Ngusabiye ukuboko kwiza kw'Imana bijyanye n'amasoza akurikiraho iyi video. Uko kuboko kukubeho mu rugo rwawe, urugo rwawe ruzubakeka. Uko kuboko ndakugusabiye. Bibiliya ivuga ngo nuko Ezira ngo abisaba umwami arabimwemerera ngo bitewe n'ukuboko kwiza kw'Imana kwari kuriwe. Iyo uko kuboko kukuriho nta kintu ujya usabwa ngo kimwe. Iyo uko kuboko kukuriho ni favor. Iyo uko kuboko kukuriho nta kintu n'iki na kimwe ushobora gukenera ngo kibure. Mwene data w'unkurikiye, wahuye n'amaboko y'abantu arakurekura,
ariko akira ukuboko kuzabana nawe mu byago, akira ukuboko kuzabana nawe byanze, akira ukuboko kuzabana nawe byakunze, akira ukuboko kutazigera kukurekura mu byago ndetse no mu makuba. Icya kane aravuga ngo uzandinde ibyago n'ibimbabazi. Ugira ute? Uzandinde ibyago n'ibimbabazi. Twabonye abantu bubatse ibintu bikomeye, ibyago biraza birabisenya. Twabonye abantu bagiye bakomera barazamuka, ibyago biraza birabasenya. Twabonye abantu bubatse ingo zirongera zirasenyuka, ibyo ni ibyago. Twabonye abantu bubatse amazu yabaraza atezwa cyamunara, ibyo ni ibyago. Twabonye abantu bakomeye mu gihe gito barongera baroroha, uwo ni umwuka w'ibyago. Ndagusengeye kano kanya, umugisha Imana igiye kuguha izawurinda ibyago, aho Imana igiye kugutereka izaharinda ibyago. Vuga ngo mu izina rya Yesu Kristo mwirukanye umwuka w'ibyago. Ibyabaye kuri kanaka ntago bizaba mu bana banjye, ibyambayeho nibizakurikira umwana wanjye, ibyabaye kuri sogokuru ntago bizambaho. Tuza abantu bagiye bakira barongera baramanuka, tuza abantu bakize barongera barakena, tuza abantu bize babura akazi, tuza abantu babitse diplome zabo zabaye nk'ibyangombwa by'ubutaka. Ariko ibi byago wowe ntago bizigera bigushikira. Imana niguha ibyo wayisabye. Bibiliya yavuze ngo Imana imuha ibyo yayisabye. Ndagusengeye kano kana, ndirukana umwuka w'ibyago, ndirukana umwuka w'igisuzuguriro, ndirukana umwuka w'agahinda. Zamura ibiganza byawe, vuga ngo Mwami Yesu Kristo ndagusaba umugisha. Vuga ngo ndagusaba umugisha. Tangira usenge, kora ku mutwe wawe, kora ku nda yawe, kora ku birenge byawe, kora ku ikintu icyo ari cyo cyose, kora ku bana bawe, zunguruka icyo cyumba, kora kuri iyo modoka wicayemo. Tangira usenge, vuga ngo mu izina rya Yesu Kristo ndabisabira umugisha bino bintu byose. Reka umugisha ube ku rugo rwanjye, reka umugisha ube ku bana banjye. Vuga ijambo rya kabiri, vuga ngo Mwami Yesu Kristo ndagusaba kunyagurira imbago. Ndagira ngo kano kanya utangira uva ahantu waruri, utangira umere nk'uwaguka, tangira umere nk'uwaguka. Vuga ngo imbago ziragutse, tangira urebe mu mwuka zaguka, tangira urebe mu mubiri zaguka, tangira urebe uburyo bwose zaguka. Vuga ngo imbago zanjye ziragutse mu izina rya Yesu. Ndabona imbago zawe zirimo zaguka, imbago zawe ziragutse imbere n'inyuma. Ngizo. Icya gatatu, haleluya. Vuga ngo Mwami Yesu Kristo ndahamagara ukuboko kwiza kwawe kujye kubana nanjye, kujye kugenda ku mutwe wawe, kujye kugenda mu ruhanga rwawe. Iyo abantu bashaka kukumenya, haleluya, uzarebe gusaba n'amafoto cyane cyane ku byangombwa byinshi. Niba kubana nibazongere kubona wowe, bajye babona ukuboko kwiza kw'Imana kukuriho. Vuga ngo nakira ukuboko kwiza kw'Imana mu izina rya Yesu. Akira kuno kuboko, uko kuboko niko kugendeho mu kazi kawe, mu rugo rwawe, mu bana bawe. Akira ukuboko kwiza kw'Imana mu izina rya Yesu. Icya kane, Imana izakurinda ibyago n'ibikubabaza. Vuga ngo Mwami Yesu Kristo nirukanye ibyago mu buzima bwanjye, nirukanye ibyago mu bana banjye, nirukanye ibyago aho nkorera, nirukanye umwuka w'ibyago. Ikizashaka kongera kugarura ibyago mu buzima bwanjye nigitsindirwe mu maso yanjye mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami Yesu Kristo, urakoze kubikoreye kuyibayisha, ni mu izina rya Yesu, amen. Mwabwe umugisha n'Imana, turabakunda kandi turabishimiye. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Shalom, shalom. Mugire umunsi mwiza. Ibi amasengesho ni muyahagararemo. Imana ibagurira imbago muri byose. Turabakunda. Merci.